litsiye irimo abantu bavuye i Rodebari bakava mu cyara ahantu bakiyaminiye iyo nayo nayigiramo akazo yego usurumba wabo nawe ushyira ikibazo cy'amatsiko tutarakomeza wigeze kurwara aho nk'ivunja nihanduzaga amabati giye narwaye imbaragasa noneho mu kimbo cyo kwihanduza igikwasi ntibyakundaga noneho nkajya mfata urwembe nkakatagucka n'inyama imbaragasa zose zikavaho Jewe wune nagiraga ibintu by'ibishashi nambaraga hano ahureretswe rwose nagiraga ibishashi nambaraga hano nibisogisi wumvise kubera yukundi imbaraga sazarataka mu kwezi kwa kane kwa munani no kwa cyinda baramfataga abagabo bagafata urwembe bagakata imbaragasa bakatagucka munsi bakatana inyama n'imbaragasa eh kuko jewe ubundi sibyo najyaga mara mezi atandatu ntaroga namazi ndagira inka notsi bijumba n'imyumbati Noga. Ariko hari genya Noga kandi nyigama nkasinzira. Hari genya nzano nkabibona arije Hari genya nzano nkabona Mfite. Ariko na gahumura uri kumva. Ukura kucyavumana ukishazanya nibikoma ngoma. Mwango. Hari genya nzano nkabona ko kwambara inkweto byakugoye. Oya ibintu by'inkweto byo shabirangura mwana. Ibintu by'inkweto byo buriya ngeze no mu rugo bita nkuramo inkweto nje no muri saro kugusura bita mba numba ibirenge biri gusa musigaje ko umuntu yarwaye ivunje ntacyo imana ntiturebera mu byo twarwaye ahubwo iturebera mu byo yadukijije imana ntiturebera mu mvunja twarwaye ahubwo iturebera mu byo yadukijije niba utararwaye imvunja warwaye inda ariko wenda kureba nkabona wararwaye inda oya okay ako karamaze nako karamaze narwaye imvunja ariko warwaye inda wirwagaga gutya mu myenda yawe umena gutya kandi uzikize ejo bundi kuvaho tumenyaniye oya nawe sigara nako nawe ubuneje abantu ubuneje abantu nawe gumanizo mvunja inda twikomerese ariko wabonye kano gafoto wabonye tuyatugaruka ku babyeyi n'abana wabonye kano gafoto abana bari bashyize hanze bagaraduwetinze bashyize ikibuno gutya urubyiruko rwo muri iyi minsi ngibyo nyine abakoze biriya barangije mu Rwanda umunsi umuco utabyemera umunsi bazarangiza London i Washington muri Amerika ni ikariso gusa uwica umuco mu Rwanda agakora ibiteye isoni mu Rwanda Albert yageze hariya hakurya umva ni ikariso gusa umukobwa wambara nabi muri iki gihugu nubwo bukabera yirirwa sakuza twese twirirwa dusakuza ageze hanze ni ikariso yonyine nta nisutiye yakwambara ndanga basigaye bazikuramo byose bakigendera uburwayi ni uburwayi ega imigani y'abanyarwanda irimo inyigisho agapfundikiye gatera amatsiko akagaragariye bose uzikwerekana ibyo abantu bashonje kandi babikeneye utaza kubaha hari abakobwa bambara ubusa atari indaya akambara ubusa gusa gashwekura byose agashyira hari ariko utana mutereta gumuha ibyo nubwo bamuha Kigali yakubwira ati ntabyo nguha ataguha atari indaya ariko akafite imico mibi yo kwambara nabi ikomoka ku ihene ihene nyine ni umudayimoni ukomoka ku ihene none se uyu ihene nyine kubera uko iremye iyo nta kandi twikiraho dufite rero urubyiruko narwo rudatwikira rudashaka gutwikira rw'injyomo n'umudayimoni w'ihene buriye ihene bora ni kuri ariko none si ihene ubona hari ikintu kiba gitwikiriyeho ihene nitwikira niko yaremye nubona umuntu rero ushaka kwambara usakagaragaza ubwambe bwatu umudayimoni w'ihene yaramufasha kuno bitakabaye mu daimoni wihene kuko ihene ni kiremetse n'ase yabigenewe ihene nyine buri kintu cyose kiri konegita usha kwikonegita ku mu daimoni w'ingurube ukajya uguhuba usha kwiko kwinjirwamo n'umu daimoni w'umujinya ukaba nk'intara harano bafite daimoni y'intara kubyo muvuganya gukubita umuhinda akakwica mwapa n'igikwasi cyangwa igipesi akakwica hano bafite umu daimoni rero wihene wisekuru kubyo yumva yasamba na karindwi ku munsi ihene nayo isho yiriguzerera gutya nyine ishaka inyagaza ibyo rero urumva izo ni daimoni ntabwo dushyikira abantu bambara ubusa mwagiye mwambara neza mwabakobwa mukikwiza amaguru yanyu azariba abasore bazabarungura batanze inkwano kwiyambika ubusa rero ukajya aragura ashaka kurya hiti werekanye ubwambure bwawe shariho n'abambara ubusa sha wareba utuguru twabo ukabona ni tubi kubwo batije nk'amaguru yanjye noneho ni kariso ntibayambara
ubyo mubwira n'ukuri nese nura cye araba baragore tujya duhura n'abakobwa bambaye ubusa bambaye minisinga na gucyo arubel mbahaye imineke yange mbahaye zigoro misheri zanye nkazibatize n'ukuri bahita bajya mu marushanwa y'abamisi nabambaye nkaboje ndu umubyeyi umugore basezeranye mu mategeko ushaje ninde ushaje no umugore niko sha ya chakuruduna yigira kuri akorode ubona ari umwana wowe eh burukurikije imyaka ya korode abasha wari kunyereka korode ari umusore mwana sha kuba yari nkagati tripurari ubwo yagira guka ukabona neza ukabona yirengagije ko ari gusatira 50 niba adafite nka 49 ari muri 50 cyangwa 52 none se uriya mugore we buriya niba afite myishoro natari nka 45 cyangwa 40 Claude arashaje muze uriya n'umusaza arashaje ahubwo aratomo yabonye umugore ahubwo uriya mugore yemeye Claude gute Claude kwashaje Claude arashaje mwana nukajibona umuntu yagoro yikote yigira kuri ayiduna uzari hano mu mutwe no uraho umusaza nukajyukijije ariko abantu bavuze yuko bavuze ko ashatse nyina babikuye pastor osha ashatse nyina nyina wa Claude se nuri neza uriya yabyara Claude nta nubwo uri umugore wa Claude yakurikira Claude bwa kabiri yamukurikira mu bwa gatatu twihe twaravuze twakoze ikiganiro tugiye tugeze imbere hanyuma twakoranaga ikiganiro aravuga ati arambaza ati nk'abantu babagore babasore barongora abakecuru ubyumva gute ndavanga ibyo ni ukwiyahura icya kabiri mu muco kirazira nta mwana ureba ubwambure bwa nyina kandi ko kuri umufashe umukecuru w'imyaka 57 ukumva ngo yarongowe n'umusore imyaka 23 ayo namahano mvuga ko abo basore babakurikiye yanzu y'umuntu ya modoka y'umuntu kakabanza ka wa mugore yaruhiye ndetse na natanga n'inama ndavuga ngo abasore ntabanebwe uzaza gukunda ntuzemere ko musezerana gucanga umutungo muzasezerana umutungo muhahana kuko abo basore bose nta numwe ndabona wiyangaje ngo asezeranye n'uwo mukecuru imya ivanga mutungo muhahana bose babashaka ivanga mutungo hata wa mukecuru naye kuko ka gasore kamwinjiriye agafata imitungo y'abana akayimwana sizo za devoluse zirirwa hose ugasezerana n'umuntu ufite inze eshatu mukaryama na mezi atatu cyangwa imyaka ibiri ugahita kujyana mu nkiko mukagabana inzu yawe ukangara n'abakoze icyese zirahari ibyo rero ni showbiz hanyuma abandi bayivanga n'ibindi bindi oya muri YouTube umuntu afata akantu akajwi kamwe ukagahuza n'akandi ukumvise ati ishyano ryaguye nibyo rero bishobora kuba byarabayeho ibindi boni chance uko bwako duzabutaha bata nantumiye najyayo impamvu najyayo hari impamvu nyinshi najyayo icya mbere kuko abantu benshi babazi ko nangana na Claude ariko giye buri asinjangira Claude ntabwo ari haduyi wanjye ya Claude subwo yaba ari haduyi wanjye kubera ko akunda ajya avuga muri showbiz bimwe akavuga akandwanya nanjye nka mu Rwanda cyangwa kuko twajyanye muri libe muri libe se hari urushyi bankubise hari igipfusi bankubise hari icyo bantwaye baratubwiye bati niba ati byanyu ni mugende mubikemure muri abantu babagabo kandi twari twicaye turabikemura anyandikira n'u Rwanda ko rwuko ambabari nibwo twajyanye cyo abantu bibabarije rero wabonye ko umugore wa Claude yamubabaje kugera bwavuze muri social media aravuga ati rwose apose ajya avuga ku bintu ya tekerejeho akaragurimi inshuro 14 ahubwo mbasa mu bukwe harabiwa hari umuryango wa Claude hakaba n'umuryango w'umukobwa nzataba ukwe mu wuhe muryango kuko ntakeneye amagambo akeneye support kuko nta wagize amafaranga asupporting ubukwe ubukwe ni imiryango ubukwe ibindi rero urumva kwagiye kurongora bwa kangahe ngo yakoze divorce
ntabwo ari we wa mbere ubikoze ari nabandi babikoze umuririmbyi witwa uwitwa Pascal wo mu gacinjiro yaririmbira indirimbo ishekeje cyane ngo ruzaca imana urubanza rw'abakozi b'Imana n'abantu b'Imana ruzaca imana ibyo rero abantu bafashe icyemezo cyo kwibanira ntanjye gakote ndagakubita nkajya mu bukwe kandi iyo ntashye ubukwe gye nicara imbere ntago nicara inyuma fantazashira batamaye se kandi natanze sanse nanatwerereye mu bukwe inkoko zashira se nicaye inyuma bakazinyira naratomboye rero Imana impa n'izina rikomeye nta poso yongwe ba poso bajya kujya nyine bajya gufungura imbere n'agafata kabageraho imbere urumva naga na ujume ya yuko mucyaro sireka nizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko amahoro nta kibazo na kimwe gihari wowe utameze neza yangane nise no buzima arije kubera condition tubamaze ubuzima buzima bugenda nabi umubiri wadindutse se dufite ibibazo by'ubuzima byo gushaka amafaranga nuko ubona aposa barayashaka yarayabonye ariko arayashaka kabisa uto gukora ikiganiro saa 5 z'ijoro ariko musanze mu kazi gitangaje agenda gukora ikiganiro. Oh, aposto meze neza se. Wow. Na idigiri mini dig. Tumika kazi jioni na leo. Kazi ya dunia na kazi ya Mungu. Tunafanya kazi kabisa. Ndiko tayari jamaa. Sasa hivi ni sasa ya ni time ya kusema Kiswahili. Sasa ni saa 5. Nitaimu ya kusema Kiswahili. Kiswahili. Kiswahili from Bijogo. Wewe unasema Kiswahili from Bijogo. Hakuna. Mimi nasema Kiswahili Mombasa, Dar es Salaam. Yes, Dar es Salaam kati. Kati kati Dar es Salaam. Wapi. Sami watu wa bantu oya reka nisuriza abantu mbabwire ngo ayidigiri mini dig ayidigiri mini dig rero abavuga igifaransa icyongereza igiswahili barayumva nirwo ruri mushobora kuvuga hano ku isi hose bakarwumva bakavuga ngo gukira ninona hakubohoka ninona gutera imbere ninona no gutanga ituro ninona no gukura amaboko mu mifuka abantu bakwiyubaka ninona Zuko wigize umusirimu zikara badukurikira bagira ngo neza neza bavuga Kigali. Mimi ndiko mutoto wa tauni jamaa. Hapa hapa muhini. Muhima la farashiri. Muhima la farashiri. Mujini kati. Pembeni ni rompwe ya mujini. Ya mujini. Rompwe ya Kigali. Wewe unatoka wapi jamaa? Mimi? Wewe unatoka kwenye kijiji? Kwenye kijiji ni mucyaro mucyaro muri shiri ariko mutoto wa shiri rutiti mu gatunda cyano kagugu hano hano okay aha bakavukira nimwe mufite ibibazo abantu bahantu tuvuka mwajyamye mwasinziriye reka tubabwire ngo mwubaho iyo utemeraho wavuka wavukiye ntuba wemera naho ugeze tuvuka rero mucyaro ariko Imana yaduhaye umujyi dufite yubire y'imyaka tushaka gukora yubire y'imyaka 27 tumaze mu mujyi wa Kigali kuba rero waraje wenyine ukaza wibye mushiki wawe bitatu ukaza ukiyamirira mu mujyi na saa 5 za nijoro bakaba kigutunga kamera warahabaye mana warahabaye mana we wabaye cyagiye Pastor hanyuma rero nishimiye ko tuganira nta minsi myinshi yariciyeho cyane tuganiriye buri gihe nshima ko tuganira oya karibu tuganire karibu tuganire neze kujya ya telefone oya komeza tuganire oya sheri wawe se sheri muri kamera nibibaho zirangaza bari gukurikira content oya nacyo bazu ndabona rwose uruwo mu mujyi nta minsi myinshi yariciyeho tuganiriye se warujyanye telefone ngiye kukwereka akantu karimo oya tubanze tuganire cyane cyane abantu babakeneye kumva ibyo tuvuga niba ari nuhamagara umuntu hamagara undi ariko hari cyaba ahamagariye content utangiye content ugahamagara twebwe mu mategeko y'amakamera tugira ntabwo biba byemewe wakira umuturage kuri telefone wamaze kumuha ikintu cyamaze kubona ikintu nicyo bita ikiganiro hano hantu uri ntago hajya gutungura gute no
so ubuntu hakwiye ahe na hawundise mu mugi se mu mugi niko ahantu nakwiye ni hehe harube ni hehe ndu munyarwanda sibyo mvuka mu Rwanda mfite ubwenye gihugu bw'iki gihugu ikaritsiye nakuye kuba mu niyi niyi hari ikaritsiye bangu izizibamo abiza amashuri ya nala hari ikaritsiye bangu izizibamo bavukiye mu mugi ikaritsiye ibone nakwiriye kubamo mu Rwanda niyi cyangwa umusozi nakwiriye kubamo restori haba nakwiriye kujya kuriramo yabiyi hari yuzi ngo ko njya muri detail ya ushingiye hara hara ahantu hatura ba ministri sibyo na urabibona ko nambaye nka ministri umuntu wambaye ikote saa 5 za nijo urabona hari ikarisitura mwa ba ministri nayitura kweruko kubira nkaka ka viste mba nambaye na confidence mfite hari ikaritsiye ituramo ba ambassadeurs nda ambassadeurs mpagarariye imana mwisi nanjye natumwe nka ambasaderi n'Imana Imana yantumye kuba ambasaderi nimukibagirwa muri mu bana b'Imana mwe mwirengagije ko muri ba ambasaderi muhagarariye igihugu cy'ijuru mwisi nitwe duhuza abantu tubakura mu byatu bahuza n'Imana na Yesu kugira ngo bakizwe urumva turi ba ambasaderi hari ikaritsiye ituyemo abasirikare ba generali urabona nanjye ko nari umusivili ntabwo ndi umusivili sibyo umusirikare mu bijyanye n'igize muri njye 2020 bavuga ngo turi abasirikare ba Yesu twogejwe mu maraso niba turi abasirikare ba Yesu rero urumva ko nanjye ndi general furu muri icyo gisirikare cya Yesu hanyuma niyo hari ikaritsiye irimo abacuruzi urabona ko n'ubu ndaye mu kazi nataka niba hari ikaritsiye irimo abantu bavuye Rodebar bakava mu cyara ahantu habi bakiyaminiye iyo nayo nayigiramo akazi kusurumba wabo na wishyira mubaze ikibazo cy'amatsiko tutarakomeza wigeze kurwara aho nk'ivunja nihanduzaga amabati gye narwaye imbaragasa noneho mu kimbo cyo kwihanduza igikwasi ntibyakundaga noneho nkajya mfata urwembe nkakatagukka n'inyama imbaragasa zose zikavaho gye wundi nagiraga ibintu by'ibishashi nambaraga hano ahureretswe rwose nagiraga ibishashi nambaraga hano n'ibisogisi wumvise kubera yuko ubundi imbaragasa zarataka mu kwezi kwa kane kwa munani n'ukwa cyenda baramfataga abagabo bagafata urwembe bagakata imbaragasa bakatagukka munsi bakatana inyama n'imbaragasa kuko gye wundi sibyo najyaga amara mezi atandatu ntaroga namazi ndagira inka notsi bijumba n'imyumbati ntoga ariko hari genya ntoga kandi nyigama nkasinzira hari genya nzano nkabibona hari ge hari genya nzano nkabona mfite ariko na gahumura uri kumva ukura kucyavumana ukishazanya nibikoma ngoma mwango hari genya nzano nkabona ko kwambara inkweto byakugoye oya ibintu by'inkweto byo shabirangura mwana ibintu by'inkweto byo buriya ngeze no mu rugo mita nkuramo inkweto nje no muri saro kugusura mita mba numba ibirenge biri gusa musega cyuko umuntu yarwaye ivunje ntacyo imana ntiturebera mu byo twarwaye ahubwo iturebera mu byo yadukijije imana ntiturebera mu mvunja twarwaye ahubwo iturebera mu byo yadukijije niba utararwaye imvunja warwaye inda ariko wenda kureba nkabona wararwaye inda okay ako karamaze nako karamaze narwaye imvunja ariko warwaye inda wirirwaga gutya mu myenda yawe umena gutya kandi uzikize ejo bundi kuva aho tumenyaniye nawe sigara nako nawe ubuneje abantu ubuneje abantu nawe gumanizo mvunja inda twikomerese ariko wabonye kano gafoto wabonye tuyatugaruka ku babyeyi n'abana wabonye kano gafoto abana bari bashyize hanze bagaraduwetinze bashyize ikibuno gutya ese urubyiruko rwo muri iyi minsi ngibyo nyine abakoze biriya barangije mu Rwanda umunsi umuco utabyemera umunsi bazarangiza London Washington muri Amerika ni ikariso gusa uwica umuco mu Rwanda agakora ibiteye isoni mu Rwanda Arobert yageze hariya hakurya umva ni ikariso gusa umukobwa wambara nabi muri iki gihugu nuburyo bukabera yirirwa sakuza twese twirirwa dusakuza ageze hanze ni ikariso yonyine nta nisutiye yakwambara
ndanga basige bazikuramo byose bakigendera uburwayi ni uburwayi ega imigani y'abanyarwanda irimo inyigisho agapfundikiye gatera amatsiko akagaragariye bose uzikwerekana ibyo abantu bashonje kandi babikeneye utaza kubaha hari abakobwa bambara ubusa atari indaya akambara ubusa gusa agashwekura byose agashyira hari ariko utana mutereta gumuha ibyo nubwo bamuha kigali yakubwira ati ntabyo nguha ataguha atari indaya ariko akaba afite imico mibi yo kwambara nabi ikomoka ku ihene ihene nyine ni umudayimoni ukomoka ku ihene none se ujye ihene nyine kubera uko iremye iyo nta kantu itwikiraho dufite rero urubyiruko narwo rudatwikira rudashaka gutwikira rwinjiyemo n'umudayimoni w'ihene buri ihene bora ni kuri ariko none se ihene ubona hari ikintu kiba gitwikiriyeho ihene nitwikira niko yaremye nubona umuntu rero ushaka kwambara usakagaragaza ubwambe bwatu umudayimoni w'ihene yaramufasha bitakabaye umudayimoni w'ihene kuko ihene ni kiremetse none se yabigenewe ihene nyine buri kintu cyose kiri konegita ushobora kwikonegita ku mudayimoni w'ingurube ukajya uguhuma ushobora kwinjirwamo n'umudayimoni w'umujinya ukaba nk'intare abantu baba bafite dayimoni y'intare ku buryo muvuganya gukubita umuhini akakwica mwapfa n'igikwasi cyangwa igipesi akakwica kandi baba bafite umudayimoni rero w'ihene w'isekurume ku buryo yumva yasamba na karindwi ku munsi ihene nayo yiriguzerera gutya nyine ishaka inyagaza ibyo rero urumva izo ni dayimoni ntabwo dushyikira abantu bambara ubusa mwagiye mwambara neza mwabakobwa mukikwiza amaguru yanyu azareba abasore bazabarungura batanze inkwano kwiyambika ubusa rero ukajya yarago urashaka kurya hiti werekanye ubwambure bwawe shariho n'abambara ubusa sha wareba utuguru twabo ukabona ni tubi ku buryo ubatije nk'amaguru yanjye noneho ni kariso ntibayambara ubyo nkubwira ni ukuri mbese abagore tujya duhura n'abakobwa bambaye ubusa bambaye iminisi ingana gutyo arubeli mbahaye imineke yanjye mbahaye izigoro misheri zanjye nkazibatize ni ukuri bahita bajya mu marushanwa y'abamisi akaguru karwaye ivunjwa kaba ngo njyewe hari abagore uhura mu muhanda cyangwa abakobwa wareba utuntu bambaye ubusa wareba n'utwo tuguru twabo ukuntu tumeze ndavuga ariko nk'uyu koko mana mutije izigoro misheri zanjye umva yarimbura ibiti n'amabu yajya kubita abantu mu muhanda oya wese nzamura urebe se naba mbaye nkabo genda umubyeyi ese nurabona umuntu yambaye ubusa kaba turi yariruhiriza iki nuramubona mu mwana umukobwa yambaye zataka buri uri yariruhiriza iki kuko agapfundikiye gatera amatsiko hari n'agapfunduye rero katatera amatsiko agapfundikiye gatera amatsiko hari nako bapfundura ukabona ntikatera amatsiko nuko biba bimeze arubeli hari abantu baba biruhiriza ubusa tuzabona n'ibyago ukabona umukobwa w'imyaka 20 ari kwishakira poso imyaka 50 urumva nyine uko ni ukwifuza gushingiye ku marangamutima umukobwa w'imyaka 25 ngo aposo ni uwo yaba agiye gushaka w'imyaka 50 ninde ngo hari igihe umukobwa w'imyaka 25 aba ari kwishakira poso w'imyaka 50 ariko aposo rubera atari poso yungu kuko aposo yungu ntabwo afite iyo myaka kinda cyari umwana muto ushaka kwigira umuntu muto kandi ku maso ariga biragaragara ntacyo wakora oya uru ruharana rw'ibitekerezo byiza mfite kubera gutekereza cyane nazanye uruhara mu myaka rero nawe urabibona sibyo urabibona ndacyari muto sindega n'isandara gusa ubundi ndacyari muto ndacyari muto idosindega n'isandara mu myaka nk'ingaha zaraburiza kuko nzaba mfite umuko arakaranzi kegeze kabaza se urukumva nyine kubera kuvukira mu cyaro no kurwara bya bintu twavuze isa nyine yaragiye azana inkovu none uhagira umugisha nyine Imana yamuzaniye Kigali akana karamwitegereza karavuga ngo mbese papa ngo warwaye ryari ngo karebye inkovu nyine avuga ngo wabaye iki ngo ko ntegeze mbona urwaye Eh?
nacyo iyo urwaye ugakira uririmba indwara turashimira imana ko izo twarwaye twazikize ariko apostle ikifuzo cyawe nimboregeze gutekereza ko imana ibaho cyangwa itabara umuntu ikamukuraho yahoze ikamushya jyana handi hano mbere ukiri mu buzima butanogiye amaso butanashimishije kubakurebaga nawe ubwawe uretse babandi batwifuriza ibibi uri mwicyo gihe niki kintu wasabaga imana cyane kurusha ibindi havuyemo ibiryo sinayisaga kutazapfira mu cyaro na papa wanjye na mama Manu zamfashe sinzapfire mu cyaro nivyo byifuzo gye narabigiraga ndagira inka numvaga ntazapfira mu cyaro nkumva ntazishyingira kuko nigeze kurwana n'umugabo wishyingiye umugabo yari ishyingiye mita mfata inka nka 20 nshyira mu bijumba bye zirabyona aza kumubita vuza induru ati yongwe kuri nka mu bijumba bye ndabwira ni wa kagabo we wishyingira we wanisha akagabo karankubise mwana yeba yaraje arantiro kajya ntiro kangeza akankubita hasi numvaga ntazishyingira nkiri umupagani numvaga ntazapfira mu cyaro numvaga ntazapfa ntaguza imodoka numvaga ntazapfa nicaye mu ndege ibyo bintu numvaga bindimo n'inicanaga n'abashumba ndabwira ni mwabyana mwe nzabajyana ikigali mwabyana mwe nzagendera mu ndege mwabyana mwe jewe nzaza hano zajya nzahano mbatwari mu modoka uko mfite sizanje nizakira nizo nzozi narotaga niko se utambeshe inkovu z'amavunja zijya zikira inkovu z'amavunja zijya zikira ntabwo mbizi kuko ntabwo narwaye amavunja ahubwo nkawe warwaye inda imiji igiva mu myenda cye ntabwo narwaye amavunja ahubwo imiji iyo uteye ipasi imipira iraturagurika kubera imiji yinda kwarizo warwaye cye imvunja ntabwo narwaye imvunja reka da narwaye imvunja gute twakuye mu rukwibagirwa ko kino kiga reka warwaye imvunja hafi imvunja sinazirwara ku muhima haba imvunja cyangwa biwagiye aho mvuka ranga muntu karihehera mu murenge wa Muhima akagari kamahoro umudugudu w'ubuzima ikihariye rero uzamutse gatwitugwa muri rompo y'umugi wa Kigali oh hani mvunja mwahurira ikamwa mufite ibintu by'amateka by'urugambo gambo byaha abantu baba baravutse sho bintu retira bica kuwa mbere kabica kuwa kabiri ngumbi ikabica kuwa kabiri ndeka undi niba hari ingenga bitekerezo niyo ngiyo wenda ntabwo ari yayi ntabwo ari ingenga bitekerezo ya genocide ariko ari ingenga bitekerezo y'uturere unsanzi wanje mu kazi muri Kigali utangiye ubuzana amagambo gugiye ndwaye imvunja ukubise ibya kabiri go mvuka mu cyaro urona ndu mvuka mu cyaro nese cyaro se icyaro nico kije muri mboga icyaro nico cyo mukura mu nkoko ziri na tirere pana za zindi bateri nshinge icyaro nico mukura mu isombe mu cyaro nitwe tubaha imbwije nitwe tubazanira inyanya urasuzugura abanyacyaro umunyakigali niyo mpamvu imyaka 2-3 ishira utagiye kureba kuri bonare ntiwagiye kureba mama wawe kuri noheli ntiwagiye kureba mama wawe ku isakaramentu ntacyo wamushyiriye gusumba ahubwo bamwe zankera gutabara za gutwaye zidaneje mwaje mwebwe barakuye icyangombwa cyo kuba mu mugi ni mwidegenge je barakifungiye iminsi 3 yongwe ufite amate uri mwana tujya duhura ufite amateka kabisa fungiye iminsi 3 ushaye icyangombwa cyo kuba mu mugi iminsi 17 muri kontineri iremera gusurumba none mwaje twarabaharuriye inzira uraza ukicara nyine iranga muntu barazihindiye umunyarwanda arara hashaka umutekano mu gihugu uruzuye urara ugenda warara winywera akantu warara hehe ntawe ugukubita none uraza ukicara imbere yanjye ukavuga iby'imbaragasa umenye imbaragasa gute wamenye inda ko arizo warwaye basa reka tuganire gatoya cyane hari umupasteri ufite ubukwe ejo bundi witwa Pastor Claude wavuze yuko agiye gushaka ngo umuntu ungana na nyina mu kiganiro wakoze kuri Max TV nagiye nsoma commentaire cyakora z'abantu ubundi uvuga ko Claude agiye gushaka nyina gute Claude niyo nzima Claude wa mushuti wanjye none se Claude nuri ya mugore basezeranye mu mategeko ushaje ninde ushaje no mugore niko ya Claude ubona yigira kuri ya Claude ubona ari umwana wowe
burukurikije imyaka ya Korode abasha wari kunyereka Korode ari umusore mwana sha kuba yari nkagatiri purari ubuga yagira ukabona neza neza ukabagirengagije ko ari gusatira 50 niba adafite nka 49 ari muri 50 cyangwa 52 none se ya mugore we buriya niba afite myishoro natari nka 45 cyangwa 40 Korode arashaje muze uriya numusaza arashaje ahubwo aratomo yabonye umugore ahubwo uriya mugore yemeye Korode gute Korode kwa shaje Korode arashaje mwana nuko ajibona umuntu yagoroye ikote yigira kuri ayiduna uzari hano mu mutwe no uri umusaza nuko ajyukije ariko abantu bavuze yuko bavuze ko ashatse nyina babikuye pasta nina wa Korode se nuri n'izuri yabyara Korode nta nubwo uri umugore wa Korode yakurikira Korode bwa kabiri yamukurikira mu bwa gatatu twiye twaravuze twakoze ikiganiro tugiye tugeze imbere hanyuma twakoranaga ikiganiro aravuga ati arambaza ati nk'abantu babagore babasore barongora abakecuru ubyumva gute ndavuga ngo ibyo ni ukwiyahura icya kabiri mu muco kirazira nta mwana ureba ubwambure bwa nyina kandi ko kuri umufashe umukecuru w'imyaka 57 ukumva ngo yarongowe n'umusore imyaka 23 ayo namahano mvuga ko abo basore baba bakurikiye yanzu y'umuntu ya modoka y'umuntu kakabanza ka wa mugore yaruhiye ndetse nanatanga n'inama ndavuga ngo abo basore ntabanebwe uzaza gukunda ntuzemere ko musezerana gucanga umutungo muzasezerana umutungo muhahana kuko abo basore bose nta numwe ndabona wiyangaje ngo asezeranye n'uwo mukecuru imya ivanga mutungo muhahana bose babashaka ivanga mutungo hata wa mukecuru naye kuko ka gasore kamwinjiriye agafata imitungo y'abana akayimwana sizo za devoluse zirirwaho ugasezerana n'umuntu ufite inze eshatu mukaryamana amezi atatu cyangwa imyaka ibiri ugahita kujyana mu nkiko mukagabana inzu yawe ukangara n'abakozi kese zirahari ibyo rero ni showbiz hanyuma abandi bayivanga n'ibindi bindi oya muri YouTube umuntu afata akantu akajwi kamwe ukagahuza n'akandi ukumvise ati ishyano ryaguye nibyo rero bishobora kuba byarabayeho ibindi boni chance uko bwako duzabutaha bata nantumiye najyayo impamvu najyayo hari impamvu nyinshi najyayo icya mbere kuko abantu benshi babazi ko nangana na Korode ariko giye burasinjangira Korode ntabwo ari haduyi wanjye ya Korode subwo yaba ari haduyi wanjye kubera kwa kundi ajya avuga muri showbiz bimwe akavuga akandwanya nanjye nka mu Rwanda cyangwa kuko twajyanye muri libe muri libe se hari urushi bankubise hari igipfusi bankubise hari icyo bantwaye baratubwiye bati niba ati byanyu ni mugende mubikemure muri abantu babagabo kandi twari twicaye turabikemura anyandikira n'u Rwandiko rw'uko ambabari nibwo twajyanye cyo abantu bibabarije rero wabonye ko umugore wa Korode yamubabaje kugera bwavuze muri social media aravuga ati rwose apose ajya avuga ku bintu yatekerejeho akaragura inshuro 14 ahubwo mbasa mu bukwe harabiwa hari umuryango wa Korode hakaba n'umuryango w'umukobwa nzatabukwe mu wuhe muryango wa Korode gende uwo mu muryango wa Korode mu bukwe uriya muko uriya mugore rero wa Korode ni umukazana uje mu muryango umukazana rero uje mu muryango wacu kwa Korode wumvise agomba kuza tuje niyongere kuvugira muri social media twebwe turamutegereje mu muryango kandi ndi uwo kwa sebukwe ndi uwo mu muryango ndi mu bantu bazabambaye ikote batwaye imodoka nziza bagiye mu bukwe urumva rero nk'umuntu tuzakira mu muryango ntabwo turamwakira mu muryango ngo avugane n'abantu bo mu muryango dukeneye uzamuduha mu muryango ko azavuga ntabwo ari byiza rero ko twakumva umukazana wacu ari kuvuga muri social media nategura ubukwe ashake ibirongoranwa hanyuma gura amajyambere ko twiteguye kumukwa hanyuma atunganye utuntu twose atunganye hazatwakirira amakote tuzaba twayahanaguye naho rero aho imfizi zirwaniye umve iyi mfizi ziri mwibuga ziri kuganira ni ku mugani w'ikinyarwanda uvuga inyana ziba ziri aho ngaho sibyagiye ziri amahoro nimvugana na Korode rero nese iminsi wigeze wumva zasaga zanjye na Korode wigeze wumvamo madamu wanjye muhamagara ngo subiza Korode
ntabwo ari byiza ntabwo nubwo atavuze nabi ariko ntabwo ari byiza nahumure ibyo mvuga byose urimba narukaraze karindwi nkuko yabyifuje ndukaraga karindwi madakari mu muryango wo kwa Korode iwacu nta mahane ntanduru ngwino ariko abantu baza mu muryango wacu nyine baza batuje ntabwo bakunda social media abagore baje mu muryango yacu aratuje nisadatuje nyine isumuko sumugene numugene aratuje kandi barakwiranye na Korode barakwiranye na Korode ntasabekiranye yajemo oya nese ko na uzi icyo bita abamarayika abamarayika ni ibiremwa niko nize mu isomo ry'abamarayika muri teoloji bavuga ko abamarayika ni ibiremwa ariko biremwe mu ishusho y'umugabo ndetse bakanavuga mu ishuri rya Bibiliya ko nta mumarayika w'umugore ubako abamarayika ni ibiremwa ariko biremwe mu ishusho y'abagabo icyo rero bishaka kwerekana iki wumvise nta mugabo w'umumarayika nta mugore w'umumarayika rero nta n'umugabo w'umumarayika uko rero ntabwo narongoye marayika na Korode ntarongoye marayika nange sindi marayika na Korode si marayika hari ubujyo nihanganira urugo rwange rukaba ruriho sibyo umugore akanyihangane nawe hari ubujyo azihangane nabyera ngo de ariko ntabwo giyewe nabona abantu bagiye kubana ngumba himisi urumva ngo reka turuha amezi atatu no urwange baruhaya atatu rumaze imyaka 19 tubana n'umudamu kandi twanyuze mu bikomeye imana itubere ikomeye ibyo rero simbizi aravuga twebwe ntituzabutaha kubera impamvu zinizi harimo ibintu byinshi bitandukanye hariho nabandi babyishimiye na niyumva rero kuko bwose abantu bazakoma mu mashyi icyo giye wakwisobanura ntabwo byakunda nese nabandi mwene wabo w'umugore wa mbere wa Korode cyangwa nabandi mwene wabo w'umu na wabimenye ni wumva ari abantu bakwatatse mu kwe wikwirirwa ugira kuko azavamo bene wabo w'umugore mwabanye havemo abakurwanya hazemo abagore waterese hazemo abagore baguterese hazemo abakwifuza nta nuwo waterese nta nicyo mwapangaga hazemo abagufitiye ishyari hazemo abashaka kukugumura ngo uvuge nabo uri umugeni hazemo abari kukugira nta mugeni rero uvuga ndetse yaba ari nawe reka tumuhugure umvise umunyamakenge yabonye ibi bibije arabyikinga niyumva abantu bamwatatse bavuga niyataka ubukwe inshuti ze zizamutwirira abavandimwe bazabutanga abatabushaka nabo hari ibihenda mu bukwe sibyo mu bukwe umukwe arahari n'umugeni arahari n'umuryango w'iwabo umukobwa arahari n'umuryango w'iwabo umusore arahari n'uzabasezeranya arahari ubwo si ibindi ni ngombwa abantu nese arumva ko abantu bose bazataha ubukwe bwe abanyemereye inkwano sibo bayimpaye abambwiye ko bazantwerera ntacyo bampaye imana yanyujije inzira zisage ntagire n'uwaza kwisigura ngo azamutwerire kuko Korode ntabwo akenywe amaze igihe kinini ategura ubukwe avuga ngo akeneye PS ntiwakwibuka ko ukeneye PS udafite base y'icyo wateguye kuko ubukwe si amagambo haba n'amafaranga uriya mudamu nawe wumvise uriya musheri wiwe nawe ntabwo yajya kwita avanga ubukwe ntacyo yateguye afite imiryango ubukwe bukorwa n'imiryango na mpamvu yo kwisegura ku muntu mufite ishyari ngashatse umugore ufite amafaranga amafaranga ni aya Beneri na Beka nibyo bigo bibiri tuzi bigira amafaranga menshi ni Beneri na Beka na finanse y'igihugu ko ntiwaba amafaranga ninde se utagira amafaranga nize Korode yakururwa n'amafaranga ubundi asanzwe akenye unakenye uzarebe sitire yambara amashati none nabonye ntazasiga yambara yafunga agatarabona ariko rero ibimenyetso by'uko yari afite fiance nabibonaga najyaga mbona uburyo yaziritse ko tukabona yakubise iki shati nkabasha iki kigabo kimenya kiri mu rukundo yari ari mu rukundo rero ntabwo rero Korode yarongora umuntu kubera amafaranga niba yanamurongoye kubera amafaranga yagiye ku mafaranga rwamara ntituzi igihe rwamara ariko niba ari urukundo ruvuye ku Mana wumvise rudashingiye ku mafaranga amafaranga arashira urukundo rugakomeza urushingiye ku mafaranga rero amafaranga arashira ibintu bigahagara icyo nibaza ni kimwe rero ni ukwibaza ko yabonye uwo bakundana icya kabiri nibaza ikindi nibaza sibyo nuko nta muntu ugomba kwivanga mu byaha burya abantu basezeranye mu mategeko wirinda kwivanga mu byaha abantu nazo
mbona bitindanga ariko ubundi ngo kuki wasezeranya ngo bihishe ngo bibyiza abantu kagira ngo afitanye isezerano n'abantu ryo kujya bamenyesha ibyo agiyemo nategeko rimutegeka kujya abwira abantu ibyo agiye gukora ariko nawe se ahiga nawe haruturira aba yaragiye yatsa umunyumve nawe uba warakije uturiro shakorote shuti yanjye uhise ko yajyaga bango kuki mutese yagiye atamubwiye aho yagiye iyi social media irakuzana ati yewe ntabwo yagenda atambwiye aho yagiye ahubwo kurode yewe nimubona ahubwo tuziturana hasi ajya gusezerana mu murenge atambwiye gute nanjye ntiyambwiye sha cyakora ari telefone nk'ebyiri zamamagaye imbere y'uko ibyo nyumva nkabona kurode arampamagaye adaheruka kumpamagara nanga kumwitaba kuko nari busy wende yambwiraga ko afite ubukwe kuko nta beef hagati yanjye nawe none se bavu nyine ubundi iyo wageze kuri karindwi kuri sikariye ya karindwi muri social media iyo ukoze akateno nawe bayikugezaho ubusa umuntu yahagara akavuga kurode yasakuza wese avuga bake ahubwo niba muvuge ariko niba muvuge ibidasenya ubukwe bwe bazaje no mu bukwe banamuvuge bakanda akanyenyeri bavuga ati turagushyigikiye mu bukwe kuko ntakeneye amagambo akeneye support kuko nta wagize amafaranga asupporting ubukwe ubukwe ni imiryango ubukwe ibindi rero urumva wagiye kurongora bwa kangahe ngo yakoze divorce ntabwo ari we wa mbere ubikoze hari n'abandi babikoze umuririmbyi witwa Pascal wo mu gakinjiro yaririmbira indirimbo ishekeje cyane ngo ruzaca Imana urubanza rw'abakozi b'Imana n'abantu b'Imana ruzaca Imana ibyo rero abantu bafashe icyemezo cyo kwibanira nanjye agakote ndagakubita nkajya mu bukwe kandi iyo ntashye ubukwe gye nicara imbere ntabwo nicara inyuma fantazashira batamaye se kandi natanze sanse nanatwerereye mu bukwe inkoko zashira se nicaye inyuma bakazinga naratomboye rero Imana impani izina rikomeye nta poso yongwe ba poso bajya kujya nyine bajya gufungura imbere n'agafata kabageraho imbere urumva naga poso nawe ujume ya yuko mucyaro wavuze ngo sugira ngo mbanye gutuhe inshuti yanjye oya nakamenyetso kuko nifatanya n'abantu inzara n'umururumba warashitse ariko burya natashye ubuko ntabwo nakwicara inyuma no mu nikana yigarira yabicaye imbere barabibonye hasi inyuma birashira nuko Yesu yakoze agatendo vina koze ikaza kubagira iziryoshye kuruta yayindi ariko bari wese ntabwo uratawe ubukwe ngo wicare inyuma bishire bishire kiriho nicara imbere nzaza mu kuko nzicara imbere ubukwe bwanyu umva nkubwije imbere bazakwicaza ariko nutanwerera amafaranga aya yabwira abantu ibihumbi magana ya magana atanu ijwi ryanjye n'izina ryanjye naje mu bukwe wumvise na YouTube bantunga buretse uzareba ninjya mu bukwe bwe za YouTube bazantunga ubukwe burangiye cyagiye bagiye kwifotoza ni uguteranya YouTube zose baturavuga iki ku bukwe bwa Korode ubwo se iyo views yonyine nzayirenza amafaranga Rubeli oya kuza mu bukwe nakuguha amafaranga imodoka yanjye yaje mu bukwe ikote ryanjye rikaba rihari mu bukwe madamu wanjye akaba ari mu bukwe n'abana banjye nibura hakaba ari wa muhungu wanjye na yambaye ikositimu na sandara na keisha umukobwa umukurikira kuko ibyo wabirenzaho n'amafaranga nta mafaranga nabirenzaho uzayama ibyo byose bigume nzagume mu rugo hanyuma nguha amafaranga wa mukobwa ugiye kubana na Rubeli umituro nkoreresheri wawe deliverance urumva ko afite ikibazo ntabwo ashaka umuryango akeneye amafaranga ako nako bakandi bakore commentary hasi nzaguha amafaranga sinzaze mu bukwe ubwo rero kukoze byose urabibuze wisinzi ubukwe sinzaza n'amafaranga nayo nzago ubuko sinzaza n'amafaranga nayo wese apostle arwo wari wahora n'umukobwa wageza kukubenga mbere cyangwa nta nubwo wagiraga igitekerezo cyo gutereta abambenze ni batatu hari uwitwa Rine waremera Rukoma hari uwiwacu Imana niwe yabyishe nawe yitwa Rine mu bantu bitwa barine ndabashuje urumba ko narambagije barine babiri ariko barine babiri barambinga uwa mbere Imana yarabyishe uwa kabiri witwa Rine njya kumutereta ndamubwira nti Imana arambira ngo Imana yamubwiye ko umugabo we yujuje ibintu birindwi arambira ngo nge nujuje bitatu bine ntabyo mfite ndamwaragurika ndataha ubwo icyo gihe ni bicara ufite bitatu bine byaburaga ari bihe
uko nasaga maso yari yaramenetse uko nasaga nuko nakanuraga byagaragaraga ko ndi mu butayu nari mu butayu mwana hanyuma undi nanje naramubenze Nabyo giye se bari mu naramubenze wari quick ukorwa bankundaga cyane ariko nkagira ikibazo n'igi wamubwirije ubutumwa namubwirije ubutumwa ari umuyisilamu avuka mu miryango y'abayisilamu mubwirize ubutumwa arakizwa arabatizwa ari giye wamubwirije nkumva rero ubwo nzarongora umuntu nabwirije ubutumwa nkumva ari nkumva bitajyanye kuko yanyitaga papa we mu mwuka nkumva rero kuba nabwirije umuntu ubutumwa bwiza mubere nk'umugabo je nkumba bidakunda ndamwiyane nabwo bikunda nacyo byari bitwaye ariko ntabwo Imana yabinyemereraga abo bakobwa bose bambenze Imana ntabwo yabemeraga ngiyemeraga mukakarisa Bibiane ikimenyetso cyo kubyemera yamwemeraga kunyihanganira imyaka 20 tumaranye yongwe nawe ntabwo woroshye yongwe ntabwo woroshye sheri ndaguhemba ningera mu ubu ya 5 ndaca kuri alimentation nkuzanira kana ndamugurira utuntu nka dutatu mugore tubanye imyaka 20 na confidence zanje twatangiye irongera tuganira nyine nkasa nk'umubwiye nyine ukabona afita ko ubwarashize ko mane mu ijuru ibise mvuga iyo ngeze mu rugo ngabanye umuvuduko toroshye umuntu bara nawe mugore uri mu bakobwa be bane b'inkumi n'umuhungu kose wataha ufite umutwe munini sheri abahungu mwiriwe neza abakobwa amakuru sheri mwariye ubu nimba mukeneye tambwa ni shushu ndatinda ega nuko urugo rwubako n'ese ubwo iyo uri generali umugore aba ari generali furu iyo uri komanda aba ari komanda we komanda ya maburigadi yose nimba nda poso rero we ni kardinali se poso yakanga kardinali urugore nuko barwubaka iyo ngeze mu rugo nka nkishaririza ahita nyereka ko nta bintu byo gusharira nta akicecece abati ubwo suratera ubwoba nde ntiyakubwira ngo uratera ubwoba nde ariko ahita bica amazi ukabona ko yabiciye amazi utamutera ubwoba ukicecekera ibanga rero ni ukubwira isheri shushu ihangane ni ku rugo rwubakwa mwana abyumvise korode uburyo barwubaka korode yarwumvise uburyo barwubaka yasanzwe abizi ni ukwihangana wakanga rero muri kampani no muri ministeri n'abatayo uyiyoboye uyobora abatayo basirikare 600 bakagira gutya bagatera amasaroti ariko wagera mu rugo mugore akakubwira ngo ibyo ntubinkangishe niho uri afandi hano ntabwo ari mu gisirikare ukacururuka ati sheri tisi batayo genda umugore wawe twarasezeranye ati ni intebe wicaye nyifite uruhare niyo modoka nshaka twayigurisha ubohero wana mbuganira ntabwo ari urubohero umwana mu rugo ni ahantu heza iyo ugeze mu muryango uratekana ubu ntubona nk'uyu munaniro mfite ningira mu rugo ndaganira n'abana nganire n'abadamu ibyishimo bize nduhuke mu mutwe nsange banteguriye ibyo kurya n'ibyo kunywa mvuge ngo nanjye nicaye mu muryango aho hantu si yabi ni heza rero reka dusoze ikiganiro tugiye guhita dusoza se ni buse ni gihagije birahagije uta nk'umuntu ushonje cyangwa ujya kureba umudamu n'abana hari ikindi se kitabuze nta kindi tubwire abantu ngo wayidigire iminitike gukira ni nonaha kubohoka ni nonaha gutera imbere abantu niba duhamagara tubasengera Rubeli mfite amakuru y'abantu bari gukira ndi gukorera deliverance bagakira bakabohoka sibyo abantu dayimoni ziri kuvamo abantu dayimoni ziri kuva mu bantu abantu bagakira bakabohoka hari ikibazo nashaka kukubaza mbare kandi ntungice ku ruhande ugira amenyo yose ngira amenyo yose umuntu wakoze akazi nk'ako wakoze hari igihe akuka ariko Imana ikarinda agaragara amenyo hari igihe bagutera ingumi hagakukayo hirya Imana ikarinda imbere ko kuzabwiriza ubutumwa umuntu afite akura hirya kicuza impamba harembye ya inyama ndayihekenye nigufwa ndarirya nibigori ndabihekenye cyutarya ni iki cyutarya ni iki ni igihumanya
Basa sare ndirime byi ni ngurube. Oya mbajije cyo ntajya ni igihumanye. Umbajije cyane ngo ni ngurube. Ariko bayiga birire. Mane yabwiye Pete bibiri yavango kijya munda ni igihumanye. Hawumanye iki igisohotse. Sarero murakoze Imana ibaho umugisha reka nshimire madukurikiye namwe mudukurikira umunsi ku munsi abanye cyubwira abantu nomero y'uyishyiraho twakira abantu tubakure deliverance mu izina rya Yesu amen mugarega mu minsi iri imbere apose sarero murakoze reka dusoze ikiganiro ariko utanga nimero ya ariko iyo saha wambaye ni 0788 mirongo itanu na kane cumi na rimwe cumi n'umunani isano n'umushuti wanjye wayimpaye wumvise n'umushuti wanjye wayimpaye ntuza ikamwita ndera pasi wo kumpanuro yavuze ati fata isaha wambare nikonegite ku mavuta kandi yaravuye hanze ahitamo isaha urumva rero n'umuhungu wanjye Sapo sasa murakoze cyane mama mumugisha.